ibihe byiza mukunzi wacu, turagusuje ndetse tukwifurije ikaze. Iyi akaba kigeni yose ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu karere ka Rusizi. Abaturage batandukanye bahawe impanuro ya nyuma ndetse banabwirwa yuko nibatagira icyo bakora ku butaka bafite bugiye kuhita babwamburwa. Mbese ni iki kintu gishobora gutuma leta yambura abaturage ubutaka nyamara bari basanzwe bafite? Ibi ngibi ndetse n'icyo ubuyobozi bwa butangaza kuri aya makuru bikubiye mu byo twakuteguriye. Icyo tugusaba ni uko dutera inkunga uyu munsi maze ukareba muse kino kiganiro, handitse subscribe cyangwa abone, harebe maze ukandeho n'akazugera kahaze ugakande kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gatoya ubundi tuze tukuvire musini muzingo. Iby'iyi nkuru mbisha byumvikanye i Rusizi ku baturage bashobora kwamburwa ubutaka bwabo. Nonke kugwa ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Ubusanzwe iyo umuturage afite ubutaka mu gice icyo ari cyo cyose cy'igihugu, ubu butaka barabukodesheje igihe kingana n'imyaka 99, ariko kandi akaba yarabukodesheje na leta. Ibi ngibi rero bijya gusa neza n'ibyavugiwe mu nama ubwo Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda suraga Akarere ka Rusizi. Uyu yagaragaje yuko hari abaturage baguze ibibanza byo kubakamo, ariko ibi bibanza bamara kubigura bakanga kwanga kubyubaka, ndetse kuri ubu butaka bukaba bukoreshwa icyo butagenewe. Uyu muyobozi yatangaje yuko ba nyiri ibi bibanza bakwiye gukora ibishoboka byose ngo kuko mu gihe baramuka batabikoze ingamba zizafatwa zizaba zikomeye, ndetse hasazamo n'umuti usharira ari wo kuba aba bakwamburwa ibi bibanza. Bamwe mu baturage batandukanye bakimara kumva ibya makuru bagaragaje guhangayika gukomeye, bibaza ukuntu bashobora kwamburwa ibibanza kandi barabitanzeho amafaranga bo bita menshi, ndetse kandi niyo yaba makeya bakavuga yuko ari amafaranga babona yabanje kubavuna, bityo bakumva yuko badakwiye kuba bakwamburwa ibibanza nk'uko uyu muyobozi yaba yabitangaje. Minisitiri Ngabitsinze yaburiye abangaba batekereza ibi byose ko umuntu wese wanze kubaka ikibanza yahawe ashobora kucyamburwa kandi akaba atazaba afite icyo kwireguza mu gihe azabyuka agakubitana no kuba yamaze kwamburwa iki kibanza nyamara yarasanzwe agifite. Ibi byose bikaba byaba byaturutse ku kuba uyu nyiki kibanza yaba yararangaye. Ibi ngibi rero cyangwa se ibi bibanza bikomeza kugarukwaho ni ibibanza biherereye mu cyanya cyahariwe inganda kiri mu karere ka Rusizi, kuko kuri ubu ngubu hakoreramo inganda ebyiri gusa, mu gihe abantu bahafite ubutaka butubatswe muri iki cyanya bavuga yuko bo impamvu banze kubwubaka ngo bagiye bahura n'inzitizi zikomeye cyane, ngo harimo nk'inzitizi yuko leta itigeze ishyira mu bikorwa ibyo bari bumvikanye ngo by'uko leta igomba kubanza gushyiramo ibikorwa remezo nk'imihanda byagombaga kujyamo, ubundi nabo bakabona kuba batangira kubaka ahangaha. Icyakora aba bagatangaza yuko bagowe bikomeye cyane no kubona ibyangombwa byo kuba bakubaka muri aka gace. Usibye kandi kuba abacuruzi batandukanye batangaza ibi, abavuga yuko leta ikwiriye kuborohereza ngo kuko aha muri iki cyanya cyahariwe inganda kugira ngo umuntu ahubake hatarimo imihanda ntago byashoboka. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Ngabitsinze Jean Chrysostome ubwo yasuraga iki cyanya yavuze yuko minisiteri abereye umuyobozi igiye kwihutisha ibyo byangombwa byose maze igakora ibyo yagombaga gukora, hanyuma abadashaka kubaka ibibanza byabo bahawe nabo bagahita bareberwa icyo amategeko ateganya, maze hakaba hanazamo inkuru ishobora kubababaza ariyo kumvikana ko baba bakwamburwa ubu butaka bari basanzwe bafite. Igice kinini cy'ubutaka bw'icyanya cyahariwe inganda cy'akarere ka Rusizi kugeza amakinga nta nyubako n'imwe irimo, kuko kuri ubu ngubu abantu bagiye bahehingira imyumbati, abandi bahinga ibishyimbo n'indi myaka itandukanye,
akandi gace karagenda kiparikirwamo amakamyo abari aho ngaho ari gupakurura ibicuruzwa bijye gushyirwa mu bubiko bwa majerwa. Ibi ngibi rero bituma abantu batandukanye bavuga yuko bitagakwiriye ngo kuko gukoresha ubutaka icyo bitagenewe bituma iterambere ridindira ndetse n'akarere kagatinda kubona uburyo bwo kubona amafaranga. Abagusemo ibibanza rero bagombaga guhita batangira kubyubaka ndetse bakabyubakamo inganda zitandukanye. Bavuga yuko batindijwe bikomeye nuko nta bikorwa remezo leta yashyizemo, nyamara yaragombaga kubishyiramo nk'uko byari byaragarutsweho na Kamuzinzi Godfrey. Uyu Kamuzinzi Godfrey akaba ari umwe mu bakire bahafite ikibanza muri bibanza bitubatse, akaba yabigarutseho ubwo yaganaga n'umunyamakuru akavuga yuko imbogamizi ya mbere ikomeye ari ukuba nta gikorwa remezo na kimwe gihari, kandi leta yarabemeye yuko igomba kubanza gushyiramo ibi bikorwa remezo. Mu mwaka w'2022 ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi bwabwiye itangazamakuru ko ibyo bikorwa remezo bigiye kwihutishwa ndetse ko hari hanabonetse abashoramari bari baje kugira ngo bazakorere, ariko kugeza na bugingo n'ubu akaba nta kintu na kimwe cyari cyahinduka. Minisitiri Ngabitsinze yiboneye uburyo iki cyanya kidakoreshwa uko bikwiriye ndetse anaganira n'abafitemo ibibanza bitubatse. Yesese avuze yuko ibibazo birimo byose bagiye kwihutisha gahunda yo kubikemura, ndetse anaburira banze kubaka ibibanza bahawe, ababwira yuko isa ku isa bashobora kwisanga ibibanza babyambuwe. Ibi kandi nubwo abitangaza, abamwe mu bafite ibibanza hangaha bagaragaza yuko ibi biramutse bibaye ko ari akarengane gakomeye, ngo kuko leta ngo yagize uruhare rukomeye mu kuba ibi bibanza bitarigeze byubakwa, ngo kuko amasezerano bagiranye yuko bakwiye gushyiramo ibikorwa remezo nk'imihanda leta yadindije uyu mushinga wo kubishyiramo, bityo abashaka kubaka bituma bagenda biguru ntege. Uyu muyobozi warasuye akarere ka Rusizi yanasuye umupaka wa Rusizi ya mbere yirebera uburyo ubucuruzi buhakorerwa bwahagaze. Isoko ry'imbukiranyamipaka rya Rusizi kugeza aka kanya ntago rikorerwamo, ariko kandi abantu batandukanye bari bafite inyubako bakaba bataka igihombo gikomeye cyane, ari kimwe mu byatumye asura aka gace kugira ngo nawe yihere ijisho ibyo yarakomeje kugenda yumva mu matwi y'abantu. Rero ibi ngibi nyuma yuko ahageze yatangarije aba baturage inkuru nziza, ababwira yuko ibi nabyo leta irimo kureba uburyo byahabwa umurongo maze aba bacuruzi bahombye bakongera kumwenyura. Hashize imyaka ikabakaba 10 icyanya cyahariwe inganda cy'akarere ka Rusizi gishyizweho, aho gifite ubuso bukabakaba hegitare zirenga gato ya 44. Ubu butaka bwose harimo ibigo bibiri byonyine cyangwa se ahantu hubatse abantu babiri gusa, ni mu gihe ibigo bitandukanye n'abantu ku giti cyabo bari basabye ubu butaka kugira ngo babwubakemo inganda n'inyubako zikoreshwa mu nganda, ariko kugeza ubu ngubu abamaze kubaka akaba ari babiri nk'uko nabikubwiye, gusa ibindi akaba ari urubiko bw'ibicuruzwa byo bikaba byaramaze kuhubakwa ibizwi nk'amahangadi. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, iri ni ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi iki kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone, harebe maze ukandeho n'akazugera kahazuga kande uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorori nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, kandi turabifuriza ko mwaha kandi mukaronka.